turabasuhuje inshuti bakundwa kuri mwe mudema gukurikira ibiganiro dukomeza kugira tubagezaho umunsi ku munsi. Ni igitero cyakozwe na drone. Irani ikaba imaze kugaragaza ko yamaze kugabwaho ibitero bya drone, ariko Irani ikaba imaze kuvuga ko nubwo izi drone zakomeje kugenda zirasa ibisasu biremereye cyane, bikaba ari ibisasu byakomeje kugenda biraswa ku muhoro wa HOrmuz warusanzwe ubika cyangwa se urugomero warusanzwe rubika amavuta aturuka kuri peteroli. Irani ikaba imaze kugaragaza ko igitero cyagabwe na Israeli kikaba ari igitero cyamaze kwangiza urugomero rwaturukagamo essence cyangwa se peteroli. Nubwo Irani ikomeje kugenda igaragaza ko iramaze kwemeza cyangwa se gushyiraho ibiganiro by'amahoro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyuma y'amagambo yaramaze amasaha make atangajwe n'uwitwa Donald Trump avuga ko agiye kugaba ibitero biri buze kwangiza bimwe mu bikorwa remezo bya Irani. Nyuma y'amagambo Donald Trump yatangaje, bisa nkaho yaherekejwe n'umutuzo ukomeye cyane, kubera ko aka kanya tuvugana Irani ikomeje kugenda igaragara nk'igihugu cy'igihangange nyuma y'uko Donald Trump watangaje amagambo asa nk'ateye ubwoba. Nanone navuga ko ari amagambo yuzuyemo politike. Kugeza kuri aka kanya Irani yakomeje kugenda igaragazwa nk'igihugu cy'igihangange. Gusa nubwo Irani ikomeje kugenda itsinda cyangwa se igasa nk'igana ku marembera yo gutsinda urugamba rwahuzaga Israeli ndetse na Irani, na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zidahwema gushyiramo imbaraga zigakaye cyane muri intambara, bisa nkaho Irani ikomeje kugenda igaragazwa nk'igihugu cyamaze kwegukana intsinzi kugeza kuri aka kanya. Nubwo ibintu bisa nk'ibituje cyangwa se bisa nk'ibiri mu mudendezo, Irani imaze gusohora amakuru agaragaza ko yamaze kugabwaho ibitero byakozwe na drone. Zikaba ari drone bivuga ko zarashwe na Israeli. Nyuma y'uko Israeli ikomeje kugenda igaragaza ko itari kwifatanya namwe mu mahoro cyangwa se n'ibyashyizweho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagati ya Irani. Isaha n'isaha Israeli ishobora kugaba igitero gitunguranye kuri Iran, nyuma ko Iran ikomeza kugenda igaragaza ko nubwo ibintu bisa nk'ibyatuje, isi yose ikaba imaze gutangarizwa ko umudendezo ndetse n'amahoro wuzuye mu burasirazuba bwo hagati, ndetse Iran ikaba iri kuvuga ko ifite impungenge zikomeye cyane. Nyuma y'amagambo yakomeje kugenda atangazwa na Donald Trump agaragaza ko Iran iri buze gusibwa ku ikarita y'isi. Gusa Donald Trump turamumenyere nk'umuntu wikankabura cyangwa se nk'umuntu ugira amagambo akarishye, gusa akaza guherekezwa n'amahoro yuzuyemo politike. Gusa Iran nayo irakomeza kugenda igaragaza ko nyuma y'ibyatangajwe na Donald Trump byuzuyemo ubugome ndetse n'iterabwoba, Iran irakomeza kugenda igaragaza ko ifite impungenge, bitewe nuko Iran irakomeza kugenda itangaza ko yamaze kugabwaho ibitero bya drone. Bikaba ari ibitero byakomeje kugenda bigabwa na Leta ya Israeli. Israeli yo irakomeza kugenda ivuga ko itari kwifatanya n'amahoro hagati ya Israeli ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma y'amagambo akarishye yakomeje kugenda atangazwa na Donald Trump mu masaha make ashize, gusa hatangajwe amagambo yongera kuyavuguruza avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabonye ko kurasa imwe mu ntwaro y'urugomero isa nkaho ari ubukungu bw'isi. Kugeza kuri aka kanya byumvikana ko uru rugomero isi yose ari rwo ihanze amaso. Urugero rumwe gusa nshobora gutanga rugaragaza ko nanone Donald Trump cyangwa se Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye kwicara zigasanga ibyo zari zavuze byasaga nk'ibintu biteye ubwoba cyane kandi byasaga nkaho bitashoboka, uretse ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo zikikora ikosa cyangwa se ubugoryi bwo kurasa uru rugomero rwa HOrmuz cyari ikibazo gikomeye cyane, kuko n'ubukungu isi icungiyeho. Gusa urugero rumwe gusa cyangwa se nshobora gutanga rwumvikana, nubwo Iran ikomeje kugenda igaragara ko yamaze kurekura urugomero rwa HOrmuz cyangwa se yamaze kuvuga ko yamaze kuba yafungura imipaka y'urugomero rwa HOrmuz, bikabyumvikana ko rwatangiye gukora. Iran yatanze itegeko cyangwa se isa nk'isaba ibintu bikakaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'isi n'igihugu cya Israeli. Nubwo urugomero rwa HOrmuz rurimo gukora kugeza kuri aka kanya, Iran yamaze gutangaza ko ariyo iri kurukontorora nyuma y'agahenge k'amahoro k'ibyumweru bibiri byatanzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'amahoro hagati ya Iran. HOrmuz ni urugomero rwatangaga amavuta akomoka kuri essence nk'uko byamaze gutangazwa na Israeli, ivuga ko nibitaza gushyirwa mu myanzo cyangwa se mu
gikorwa iribuze kuba yarekura ibisasu byinshi cyane biremereye bishobora kuba byakongera kubiba intambara hagati ya Irani ndetse na leta zunze ubumwe za Amerika. Nyuma yuko Irani yamaze gutangariza isi ndetse kandi ikanemeza ko yamaze kurekura cyangwa se igafungura urugomero rwa HOrmuz, igatanga amategeko agera ku 10 cyangwa se ibintu bigera ku 10, HOrmuz bivuga ko igiye kuba ikontororwa na leta za Irani, ndetse kandi bikavuga ko ubwato bwose buri buze gusibirikira muri uru rugomero rwa HOrmuz rubuze kwishyura agera kuri miliyoni 2 z'idolari. Irani kandi ikomeza kugenda igaragaza ko nyuma y'ubwato busibirikira mu nyanja ya HOrmuz cyangwa se ku rugomero rwa HOrmuz iribuze kuba yakishyura agera kuri miliyoni 2 z'idolari. Irani kandi ikomeza kugenda igaragaza ko aya mafaranga agiye gutangwa kugira ngo hasanwe ibyangijwe n'intambara. Nyuma yuko Irani ikomeza kugenda igaragaza ko urugomero rwa HOrmuz rutari urwayo rwonyine, bisa nkaho leta za Oman nazo zivuga ko zizajya zifata 50% ava ku musoro ya buri bwato bwose buzajya buca ku rugomero rwa HOrmuz. Bikomeza kugenda bigaragazwa ko leta za Oman zizajya zigabana 50% n'imisoro yatanzwe n'ubwato bumwe gusa buzajya busora agera kuri miliyoni 2 z'idolari zizajya zitangwa kuri ibihugu bibiri bya Oman ndetse na Irani. Irani yo ikomeza kugenda igaragaza ko nubwo yaciye aya mafaranga atari igikorwa cy'uburwari, ahubwo ari igikorwa cyo gusana ibyangijwe n'intambara ndetse n'ibitwaro n'imbunda ziremereye cyane zakomeje kugenda ziraswa mu gihugu cya Irani ndetse zikangiza na bimwe mu bikorwa remezo bya Irani. Nubwo Irani na leta zunze ubumwe za Amerika byamaze gutangariza isi ko urugomero rwa HOrmuz rwarekuwe cyangwa se rusa nk'urwakomorewe, ariko haracyarimo impungenge zikomeye cyane byakomeje kugenda bitangazwa na minisita wa Irani. Aragaragaza ko nubwo bisa nkaho amahoro ari kugenda asendera ndetse kandi akaba yuzuye muri Irani, bivuga ko harimo ikibazo kimwe gusa n'impungenge leta za Irani zifite. Leta za Israeli ziratangaza ko nubwo bisa nkaho isi isa nkiri mu mudendezo w'amahoro hagati ya leta zunze ubumwe za Amerika ndetse na Irani, harakomeza kugenda havugwa amakuru ari guturuka muri Israeli akomeje kugenda yoherezwa anyuze kuri Pakistan nk'umuhuza. Harakomeza kugenda hagaragazwa andi makuru yakomeje kugenda atangazwa na leta za Israeli zivuga ko nyuma y'amasaha make hashobora kududubiza amasasu ari kuraswa na za drone, nyuma y'amagambo make yamaze gutangazwa ku rubuga rwa X cyangwa se Twitter rwanditsweho amagambo akakaye cyane asa nk'ayuzuye impungenge. Leta za Irani zikomeza kugenda zitangaza zivuga ko ku muhoro wa HOrmuz cyangwa se ku rugomero rwa HOrmuz hakomeje kugenda hagabwaho ibisasu byarashwe na drone. Nubwo Irani ikomeza kugenda itangaza aya magambo, ariko kandi irakomeza kugenda isa nk'iri gutangaza icecetse kuko ntabwo iri kubishyiramo imbaraga zikomeye cyane. Twakwibaza ikibazo kimwe gusa, ese Irani yaba irimo gushuka leta zunze ubumwe za Amerika cyangwa se ikaba irimo kubeshyera Israeli ivuga ko irimo kuyirasaho cyangwa se ku rugomero rwa HOrmuz rwakomeje kugenda ruvuga ko rurimo kuraswa na za drone zirimo kurasa na Israeli. Israeli kandi yo irakomeza kugenda igaragaza ko itaratangira kuba yagaba ibitero na drone zayo, uretse ko isa nk'irimo guteguza intambara hagati ya Irani ndetse na Israeli, nyuma yuko leta zunze ubumwe za Amerika zatangaje ko kuba zemeje amahoro hagati ya Israeli ndetse na Irani na leta zunze ubumwe za Amerika, Israeli itari buze gukora ubucucu bwose cyangwa se icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyasa nk'ikibiba intambara hagati ya Irani ndetse na Israeli, bishobora no guteza igihombo gikomeye cyane ku isi hose. Ndetse biri gutangazwa ko ubukungu bw'isi bwose bwamaze gusa nk'ubusubira hasi bitewe n'intambara ikomeza kugenda igaragazwa ko zimwe mu ngomero cyangwa se mu byatangaga amazitu byamaze kuba byafungwa bitewe n'intambara zikomeje kugenda ziraswa muri Irani. Urugero rumwe gusa, ndatanga urugero rufatika ku rugomero rwa HOrmuz bitewe nuko Irani yari imaze gutangaza bitewe n'amagambo yamaze gutangazwa na Donald Trump avuga ko agiye gusenya ibikorwa remezo ndetse Irani ikaba amateka ku isi. Irani nayo yahise ivuga ko iri buze kuba yasenya urugomero rukomeye cyane rusa nk'ubukungu bw'isi yubakiyeho bitewe nuko Irani yari imaze kuvuga ko Donald Trump nakora ubucucu bwo kurasa kuri uru rugomero cyangwa se bimwe
bimwe mu bikorwa bya Irani kandi ikaba yari yamaze gufata abaturage b'inzirakarengane ikabatambika aho Amerika yaravuze ko iza kuba yarasa. Byari ikibazo gikomeye cyane kuri leta zunze ubumwe za Amerika kuko byasaga nk'icyaha cy'inyoka muntu mu ntambara, bitewe nuko Israel nayo yakomeje kugenda ishinjwa ibyaha bitandukanye bitewe na drone zakomeje kugenda zirasa ibisasu, ariko izi drone zigakomeza kugenda zica abaturage. N'ikibazo gikomeye cyane aka kanya igihugu cya Israel gikomeje kugenda gishinjwa na leta za Iran kurasa ku rugomero rwa HOrmuz ndetse kandi hakanicwa n'abaturage. Nubwo Iran ikomeza kugenda igaragaza ko iri kugabwaho ibitero n'amadrone, ariko Israel nayo irakomeza kugenda ihakana ivuga ko nta bitero iragaba by'amadrone zayo, uretse ko Israel ikomeza kugenda ivuga ko igihishe byinshi ishobora kuza guhishura mu masaha make cyane, ubundi intambara ikongera kurota hagati ya Israel ndetse na Iran. Byumvikana neza ko intambara iri buze guhindukira, ariko Donald Trump yakoresheje politiki ikomeye cyane yo kwigobotora cyangwa se kwikura muri iyi ntambara. Urugero nshobora gutanga rufatika cyangwa se bisa nk'ibigaragazwa ko Donald Trump yakoresheje amagambo yuzuye mu bwenge ndetse kandi akaba yakoresheje strategy zishobora no kuza gutuma leta z'umwe za Amerika zishobora kwisanga zakuwe muri intambara yahuzaga Iran na Israel. Amakuru akomeje kugenda avugwa nuko Donald Trump mu byo yatangaje byose byari umupangu wo kwigobotora cyangwa se kwikura muri intambara ya Iran yari isa nkaho imaze gufata irangi cyangwa se isura ryasaga nk'iryambika icyasha leta zunze ubumwe za Amerika zikisanga zirimo kurwana na Iran. Ariko Donald Trump akoresha ubwenge bwinshi cyane avuga ko agiye kugaba ibitero bikomeye cyane bishobora no kuza gusiba igihugu cya Iran ku ikarita y'isi. Gusa nyuma y'amasaha make Donald Trump atangaje ko ari buze kugaba ibitero biri buze kuba byakangiza bimwe mu bikorwa remezo bya Iran, yongeye kwivuguruza mu magambo yatangaje avuga agira uti, nasanze kurasa Iran bitari ngombwa, uretse ko bisa nkaho twatsinze kera cyane, ndetse kandi kurasa Iran byaba bisa nko kwisuzuguza. Ahangaha Donald Trump yagaragaza ko atari buze kuba yarasa kuri Iran tayari bye byamaze kuba byarangira. Nubwo Iran nayo yahise isabwa ibintu bisa nk'ibikakaye cyane byo gufungura urugomero rwa HOrmuz, Iran yahise ibyemeza 100% ivuga ko igiye kuba yafungura urugomero rwa HOrmuz, ariko kandi ikagira ibintu 10 iri buze kuba yasaba leta zunze ubumwe za Amerika. Mu bintu 10 Iran yasabye leta zunze ubumwe za Amerika harimo kuba ubwato bwose buri buze kuba bwaca ku nyanja ya HOrmuz buri buze kuza busora by'umwihariko agera kuri miliyoni 2 z'idolari. Bivugwa ko aya mafaranga azaba ari umusoro uzajya usana ibyangijwe n'intambara cyangwa se ibyarashwe byose biri buze kuba byasanwa, ndetse kandi biturutse mu mafaranga ku rugomero rwa HOrmuz. Nyuma y'ibi ngibi byose Donald Trump yongeye gutangaza amagambo asa nkayemeza ibyatangajwe na Iran nyuma yo kuvuga ko ubwato bwose buzajya buca muri inyanja buzajya butanga agera kuri miliyoni 2 z'idolari. Nyuma yuko Iran ikomeza kugenda igaragaza ko amafaranga azajya atangwa azajya agabanwa 50% n'igihugu cya Oman bitewe nuko byumvikana ko inyanja ifatikanye na Iran. Amakuru yakomeje kugenda atangazwa yose aragaragaza ko amahoro arimo gusendera mu burasirazuba bwo hagati bitewe nuko agahenge k'ibyumweru 2 by'amahoro bisa nk'ibyashyizwe mu bikorwa cyangwa se bisa nk'ibyubahirijwe. Reka ngushimire kuri we twakomeje kugenda tubana gatandukanye kandi ciao ciao.